Kadogo. Yes boss. Ariko se Kado ntabwo ubunyuma. Ariko Kado maje gucya burya ko narabibonye umuntu atekereza bitewe n'ahari. Iwanjye ubikora neza ariko hari ibyo utakoze, urimo urakora iki? Mfasha nacya mélange rya buri munsi, uzi ko nabura kuzana kabiri. Tezi irú ọmọ wo wá rèé tó. Uri gukora iki? Maze koza utwombo, igisigaye ni ugukoropa n'utu twenda nkaturanga. Hari ibyo utarakora, nakira n'imyenda ujye kuyimesa Kado. Ko boss, ko naje nsaba akazi ko kumesera imyenda yawe n'amakariso ya mabuja yajemo gute? Oh no no no. Ayé mi tèmi bá mi. Kado, hari umuntu ugiye kuza hano kunsura, urumva? Ugende hariya ku gipangu uze kumukingurira yinjire, ntumubaze ibintu byinshi. Ndabizi ugira umunwa dore ushobora gusumba ukoresha uko nguko. Ndabikora boss. Gira vuba vuba dore hari ibyo mugiyemo. None tuzindukiye nka niba turi muri iki gitondo. Boss ajye kumwikingura. Tezi irú ọmọ wo wá rèé nítorí Ọlọ́run, mo jẹ jìyà lórí àwọn ọmọ yìí o. Pregnant. Hanze y'igipangu byagenze utera grand frère nawe asigaye ansuzuguza, buriya wabona ari za ngegera z'abakozi bansuzugura kubi. Bombes. Uragenzwa n'iki? Ndagenzwa n'iki? Ibyo ni ibintu byo kumbaza bro, ahubwo va mu nzira ninjire. Grand frère arimo se? What? Shata, ni akazi ko kuragira ingurube hano gahari. Ariko si mwana, ninde wakubwiye ko ngiye nshaka akazi ko kuragira ingurube? Hano ni kwa grand frère, ahubwo va mu nzira ninjire wana. Sha, ibimenyetso byose by'ubushumba biragaragara. Iyo ni ordinaire iri ku mutwe se. Ko numva bikurakaje umusatsi wanjye se? Yesu we, Yesu umwana w'Imana yari aparanguye hoya, maze aka ngaka ni agatwiko. Ubuse ejo niko nawe mfite dread, ahubwo va mu nzira. Bose ubwo we ntabwo uzi ko afite umusatsi cyangwa yakuyosha nayo yarabaye kadage nayo nka za karya z'i Kigali. Ariko nta museka icyo nzi cyo vuye ntabwo yazongera kumukaraga wa. Turemwe mu ishusho y'Imana, ariko hari akantu utambitsemo katanshimishije ngo uzakaryasize i Kigali. Wamurezuye nubwo ndahangaha uzi ko nta bintu mfite ngewe. Ibintu umuntu ugira ibintu asa nkawe se cyokora ushaka ko ufite bya bindi byihariye byo katureke kubitindaho. Makera ninjire kuko n'undi karyasi ibyo biragusa. Icyo gishati se ntabwo ari icy'abantu bafite ibintu. Va mu nzira we mayido. Sawa, ubundi se boss mupfana iki? Umuntu ufite umusatsi kandi kwa boss muzi ko bafite amarende, ariko wowe ufite imisatsi yikaraza nk'imikenke. Chai! Uranyumvira mbese irera umusatsi wikaraze nk'umukenke ye. Ko nanjye umenya nararengereye ku mugana, ariko ntakunda. Umva man bro, twumvikane kandi tunoroherane, hataza kuza nubwo utsumba naza kukunyorosha ngewe. Va mu nzira mwana yinjire ngabanye ibikoma. Ubu ndabizi wahaza igikoma cya boss wawe karyasi niko zabaye n'ubundi iyo zahaze zitorera mujita abantu bose zibonye. Ubu ndabizi sha, wabona wabyutse unakokora n'ibikoko by'ubugari wowe, wowe karya ubugari bushyuhijeho. Yego umwuzukuru wa Bobo Marire we, ariko utaza kwirwanisha nko muri komidasi muri comedy nakuvuna nanakogosha uwo musatsi wawe ko wabuzayo kwiyogoshesha. Barakubeshesha amafaranga yo kogoshesha njye nyabura ngiye tuko moja. Mbanze nkwereke n'urugero. Oh no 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 no. Ntabwo ibi byari ngombwa nyine, nta kantu nari nitwaje. Boss yarabikundaga niko ariwe grand frère wanjye. Mama yari akamenye nyine mwamuke, ariko ibyo nta kibazo, ariko ibyo bintu byo kuzanamo ngo wamara kwiyogoshesha nanjye nshobora kuguhe. Yego ratu w'abandi ntacyo wabona cyo kumereza. None se muntu wanjye, ako kantu uzamuyemo ni sheke wapi? Ni ikinyomoro wowe. Kanyomorane n'abazimu bo kwa so wanyu sha wambe siri, uranyumvira ikinyomoro sani wanyu murabigira kandi namwe nabijya mubigura ku biro ndabizi. Bakanga kana abana kagira irari ko mbona uti inkondo usanzwe uzita. Reba ikizinga kise cyuzuye kuri urwo rushati ye. Aka ni agatwiko katinjiza we nkaho nk'uko ufite urusatsi rwikaraza. Ariko umusatsi wanyu umenya wakubangamiye. Ubu se njye ko nigeze nkubwira ku by'ibyo bihere bimeze nk'ibirayi bya nyirakarayi? Ariko mana we, tubireke kuko ngiye kukubwira wambariramo n'ukuntu kireshya nk'inzira ijya kuri toyi. Yego sha, ibyo bintu bikuri ku mutwe se n'igishwati ntakagera wapi? Ni umusatsi wikaraze. Nawe usigaye uzi ubwenge, urabizi ko ari ikintu cyakinjiza igihugu. Uzi amadovize nge ninjiza nubwo bataratangira gukora visiti amatotoro. Muvantara, ndumva tuvuze byinshi twanabirwaniramo. Vuga ikintu mfana na boss nkureke winjire kuri condition imwe ariko. Iyihe condition ubwo? Itegeko rya mbere. Kwinjira kwa boss bisaba kwiyogoshesha rodineri, kandi wiyogoshesha rodineri iyo uri umuyobozi. Iyo uri gafifi nkawe, kuko ndabona ushobora kuwutunda n'ifumbire mu byaro, wowe uriyogoshesha urupara. Irya kabiri, nugera mu nzu ya boss akakubaza ngo uranywa iki, bityo uvuga ngo ndanywa icyayi, amazi wowe. Wikwigora sha muvandimwe, n'ubundi grafre arabizi ko ngiye nkunda igikoma. Ahubwo se kirimo bro, turahita tuba n'inshuti aho ngaho, numbwira ko harimo ak'ababyeyi sha n'ak'akabasore. Ingorata nkabikeka impamvu umwuka wawe urimo urazanamo akantu k'agakoma ukuntu, ntabwo unywa igikoma gusa, ushobore kuba urya arucakarara wowe. Umva rero bro, mbabarira ni ukuri, kandi bro mfasha nari mukeneye grafre, reka ninjire tuvugane ibyo tuvugane, ibindi tuhazi kubiciringa ibyo amategeko, kuko buriya nkubwije n'ukuri. Apostle, we hear of this. Ubwiza ukuri nta bice mfite byo kwiyogoshesha, kandi urumva byansaba kuguza, kandi muri karitsiye nta muntu tuziranyemo. Mfasha mvugane na grafre kuko ashobora no kubima kandi tukahuza. Pisha muhamagare mbyemere ko ari kuri murumuna we. Mumbese. Ese mwana ko ngoye koko, fone yanjye nayisize ku muriro, nta mayinite ufite se ngo unize cyangwa mumbwirire aze hano tuvuganire hano. Byasa atunga telefone ra, wo mu mujyi ntayo afite. Apostle, we hear of this. Ikarya se yariye urusenda kabisa. Yayo ni kirumanange. Ndakora ya mayinite ko nyingingi zembwe iryanara. Ya abantu bane ibintu byose babigize business. Uno naka kamayinite ashaka kunca 5 kandi nari bwavuga iminota irenze 2. Cyangwa wasimbukara aba harimo umuriro se. We Karyasi. Mumbese. What? Afana aramuratse, uyu imihanda yose wagenze, irupangu waciyeho byinshi, wabonye iki gipangu aricyo cyiza kuryo wavuga ngo reka nze menyane na boss wacyo, ntabyo ubonye rero. Ariko uretse ibintu byo kurwanya, ntabwo ubona amasoso ya boss kari nk'ayanjye, utwanwa favores, ntabwo ubona ko dufite n'inyinya zimwe we wa mayoneze we. Ngo amasoso kukogosha we kugucoga ni ugushyiraho irate bashyira ku bipande. Nese bro nkora iki koko base, reka nemere ko atari grafre wanjye, ngareka nireberemo imbere ukuntu hasi, si byo fasha. Shaka amayinite muvugane, ntabwo nakwizera sha, uko kari kose navuze kuri umushumba w'ingurube, kandi ikintu ngiye no kwikoropera wowe. None wahageze akumana yanjye, ntabwo navuze ngo kaduga kwinjiza uwo mukozi nawe arananiye, ndaza no kumwirukana, asigaye yarafunze umutwe ibintu byose wagira ngo aranyura urugo n'urugo, ndaza kuzamukira asubire mu cyaro, n'ubundi afunze umutwe nk'umuntu utagira ikinyabupfura, aragusuzugura kandi inzu ari iwanjye nta n'isoni. Petit frère ihangane gatoya wawe, uraje winjire. Umva cyase munyurane gitamo kimwe. Fúnkẹ́ tí ò sínú ó tiẹ̀ ti jáde. Karyasi mvanyegeye ihemba rusatsi n'ubundi urananiye. She what? Mo jẹ jìyà lórí àwọn ọmọ yìí o. Oh, no, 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 no. Mumbese. Grafre kiriya gikozi cya cyarakunaniye. Burasi kinarya cyane. Ariko ntago arya iwawe.